tugiye kuganira ku byo kurya bifasha kugira inzara zikomeye. Burya ibyo turya buri munsi nibyo bitugize, mu yandi magambo umubiri wawe ukomeze bigaragaza uko urya. Nyamara nk'uko ibyo dufungura biri mu moko anyuranye, ni nako imimaro yabyo igenda inyurana. Hari ibyo kurya bifasha uruhu gusa neza no kudasaza, ibifasha mu gutera akabariro, ibifasha ubwonko gukura neza, ibirinda kanseri, ibirwanya diyabete n'ibindi. Ni kimwe rero no ku nzara, hari ibyo kurya bituma ugira inzara zikomeye kandi zisa neza. Ibi bikanerekana uko amagufa yawe ameze. Burya nubona inzara zawe zivunika ubusa, uzamenya ko n'amagufa yawe adakomeye. Mu byo kurya rero byagufasha kugira inzara ziza harimo ibingibi: amagi nayo ari mu mafunguro make abonekamo vitamin D, kandi proteine zibonekamo zikaba zifasha inzara gukomera. By'umwihariko proteine zo mu magi umubiri uzinjira ku buryo bworoshye kurenza izo mu nyama. Mu magi kandi harimo imyunyungugu wa iode, ukaba uzwiho gutuma thyroid ikora neza. Imikorere mibi ya thyroid igira ingaruka ku magufa ndetse n'ibiyashamikiyeho. Burya kurya igi ryaboze rinuka biterwa na soufre ibamo. Iyo rero rikiri rizima, iyo soufre ifasha inzara gukomera. Ibishyimbo bikoze kuri vitamin B7, kandi iyi vitamin nziza ku buzima bw'inzara. Ubushakashatsi bwagaragaje ko gufata inyongera iyi vitamin ingana na miligrama 2.5 ku munsi mu mezi 6 akurikirana byongera inzara kubyibuha ku gipimo cya 25%. Ibishyimbo kandi byize kuri calcium, vitamin 6 zo mu bwoko bwa B complex, manganese, zinc, potassium, phosphore na vitamin K. Ibi byose bifatanyiriza hamwe mu gukomeza amagufa n'inzara. Mu ngano zuzuye dusangamo umuringa na zinc, bikaba imyunyungugu y'ingenzi mu gutuma inzara zikomera. By'umwihariko bituma amagufa n'inzara bikoresha neza calcium yinjiye. Harimo kandi manganese, silicon na vitamin B zinyuranye, byose bifasha inzara gukomera. Ingano ziribwa mu buryo bunyuranye: mu mugati, makaroni, igikoma n'ubundi buryo bundi. Ukibuka gukoresha ingano zuzuye. Ushobora none gufungura ibihwagari bikungahaye kuri magnesium, ikabizwiho gufasha inzara gukomera. Muri byo kandi dusangamo manganese ndetse n'umuringa, byose bizwiho gufasha umubiri gukora cartilage, twagereranya n'umutima w'urwara. Tunasangamo kandi vitamin B6, zinc, vitamin E, byose bifasha inzara gukomera. Ibihwagari ushobora kubirya mu isupu, kubikaranga cyangwa ukabirya byonyine. Ikindi nanone warya ni urunyogwe. Uretse kuba ruryoshye, tunasangamo intungamubiri zinyuranye, by'umwihariko proteine zifasha inzara gukomera. Dusangamo kandi beta carotene na vitamin C, vitamin K na za B zinyuranye, hamwe na omega 3. Ibi byose bituma urunyogwe ruba rwiza mu gutuma ugira inzara zikomeye kandi zisa neza. Wari umunota w'ubwenge.